mutabazi sinikurura abantu ngo munkunde simbikururaho na gake ndi intumwa y'Imana sindi intumwa ya rubanda sindi depite intumwa ya rubanda ivuga ibyo rubanda ishaka intumwa y'Imana ivuga icyo Imana ishaka ko abantu bumva kuse ibyo bantu banabajye babyumva iyo ugiye kuvuga ikintu uri intumwa y'Imana urabanza ukarebanga Imana iri kumwe nanjye nicyo ureba ubundi ugakubita nimba hari ikintu kirimo abazimu kirimo ubugoryi kirimo ubwenge buke kirimo inda nini ni ukubona umukozi w'Imana agurisha imodoka ubu twicaranye hano ngiye kwishyura imodoka nzayagenda ubu twicaranye hano ariko mutabazi nimwumva ngo yagurisha imodoka ntimuzongere kumpa agatoti kanyu ngo vuga nk'umukozi w'Imana urasanga mu apotre yashyizeho umukomisiyoneri ngo umushakira ngo nabonye umuntu mbiba y'imodoka ngo yagatangaza ngo mushakire umukomisiyoneri ugura yayindi Nabazimu. Ufita wanayiha n'umuririmbyi wa genda usenga Imana ubwira ati Mana wambare ukanyereka umuntu mpindi y'imodoka. Hari ibintu bibiri bituma mfashwa cyane. Amafaranga. Iyo ndi kuvuga amafaranga na politiki, mvuga mu ndimi. Buriya nshobora kuvuga kuri channel yanjye abantu bazaze babirebe. Mvuga politiki nagera ahantu nkumva byinjiyemo neza nkavuga ni ri. Ndumva ndimbyumvishe neza. Ndumva mbyumvishe neza. Yumvuga amafaranga nzara amafashwa. Bigano byacu uyu munsi ndi kumwe na BKM makuru ndashima Imana cyane Vode Vitesse ndahonaye ndashima Imana kuri kamera turi kumwe n'umukozi w'Imana turi kumwe na Apotre Mutabazi abantu ngira ngo baramuzi utamunzi ubwo sinzi aho yahera Apotre wasuza abantu ndabasuje abanyarwanda bakunda nari mbakumbuye no kwisezerano ndetse no kuyindi kwinyigisha mu by'umwe ariko atinyigisha abarigisha abantu cyane kaza cyane. Ugisinda umukira yo kubera ko nge ah ibintu by'umuziki mbona ari ibintu byakorana cyane kuzabimenya. Nitingira kandi nta na byiza. Ntabwo uri umuyoboke wanjye. Ariko abandi mu muyoboke bashaka kwiga umuziki. Burya umuntu iyo umubonye mu bintu imyaka itanu irindwi, ntabwo ujya umenya ko ibyo bintu ari ibintu murimo. Ubwo ari ubivamo yaba yarabivuyemo kera. Rero navuga ngo ndishimiye kongera kugaruka no mutabazi utamuzi buriya wagize ngo abantu batangira no kucyaka atari umunyarwanda twihanganira rwose ntabwo turi ko mutamuzi rero bakubaze nimba uri uwahahata ntabwo uri umunyarwanda utazi mutabazi polisi yahita ikubaza ati se wagiye ku YouTube ryari YouTube inyihoraho bagufata ibyo bintu kuri cyane kesi yawe ariko nkunda abantu tutarajya kure hari ikitangazamakuru nabonye mu minsi ishize cyanditse ko Apotre Mutabazi yinjiye muri politiki byaba ari byo meze n'uzi ko tayo tubakora titire iri butwike ku rundi ruhande nibo barabyanditse ntabivuze kuba ngo ntabwo byari byo njyewe ngiye mu aho politiki ikorerwa nabanzanywe n'ikintu kimwe abanje gukora akazi k'ubujyanama ntabwo nabanje nk'uko ushobora gusanga umuntu ari umushoferi kwenda wa perezida buriya asaba ari muri politiki murashobora kuba ari umushoferi wa minisitiri wa depite yanga bikunda ntago abakorana nabo ariko ntagaba ari ntago urongera ajya muri politiki ngo ugiye gukora politiki si uko ntayishobora ndanayigisha kuri cano yanjye ndayigisha ntavuga nimba uri gukora politiki ni ikosa ntibyemewe muri politiki avuga gutya teori de la politiki hari ikiganiro nkora kuri cano yanjye yitwa Apostle Mutabazi official ifite abantu 5,300 ntago ari ibintu byinshi ariko cano personnelle ntabwo bari bakeye kuko ngiye mbikora nka class muraza tukaba tugiye kwiga uburyo Singapore yazamutse tugiye kubihuza n'u Rwanda tugiye kureba niki mu Rwanda cyakozwe abantu bashobora kuba bareba nabi nk'urugero kamwereka leta yaravuze ngo igiye kugabanya imisoro ku modoka zihenze ibintu nk'ibyo warabibonye umuntu umwe wa opposition ahita azamuka aravuga ati wapi ati abanyarwanda badafite ibirayi n'ibiryo ati bagabanya imodoka z'abakire ariko njye nshobora guhita mwereka mu bihugu bindi byakoze uburyo byazamutse kandi bigeze hano kwishimirwa binatera inkunga u Rwanda nka Koreya y'Amajyepfo bakuyeho imisoro ku masosiyete nka za Samsung na za LG na za Hyundai kandi zubatse ubukungu uyu munsi amafaranga Samsung yinjiza yonyine uyahaye u Rwanda rwahita ruba nk'igihugu cya gatatu muri Afurika gikize Samsung yonyine utarashyiraho Hyundai na LG kuba rero barakoresheje stili gakora ariko kubera analyse yawe itayishyikira aho hantu ntubyumve igihugu ntago ari umudugudu igihugu si urugo hari igihe umuntu ashaka kuzana gestion y'urugo rwe iwabo agahita ayapika ku gihugu ntago hari igihe bitahura neza rero uvuga ngo Mutabazi yagiye muri politiki yitanya politiki cyane cyane ko ari njye umuntu abangukana ko agiye muri politiki atarazi politiki cyane kunyise ko nagiye muri politiki nsobanura politiki ni iki nicyo cyaguhita abaza umuntu none politiki ni iki
rero ngiyemo najyamo nk'umu technicien umu strategy analyst kuza nkareba ibyo muri gukora ahubwo ngo iyi strategy ntagaryo ako ntabwo nabo njya kwa politique ariko none kugira ngo bikore bisaba kuzi politique ko rwite ariko ntabwo bise kugirimo ngo yikine so mu byukuri rero nabwo nkukize nuko wabona umuntu yaragiye umwana aherutse ari umuganga ukamubona kuri Arsenal wagiye muri football warize ubuganga kumbe yagiye kujya avura abakinnyi stire n'ubuvuzi ariko kubera ko agiye kuvura abakinnyi wababaze ko agiye muri football boshye yagiye gutera kuri karindwi so mu byukuri ntabwo mutabaza panga kujya muri politique ahubwo ateganya gufasha abanyapolitike kubafasha bamusabye gufasha aho ndi umuntu wajya kubidepureza ntabwo ndi umuntu wajya kwitoresha ngo badepute dore ko no mu myanya naba nanga rwose umwanya w'ubudepute n'agatangaza hanya y'ubudepute n'ubumeya rwose imana izabingira ariko minisita buriya se minisita mu Rwanda buriya ntabwo napfa kumwitura nareba umwanya ndibukoreshemo ya mpano yanjye n'ibindi si ukubyanga ko ababikora ari ibintu bibi ahubwo njyewe nkunda kujya ahantu mvuga ngo tala zanjye capacité intellectuelle zanjye passion zanjye ibyo niyumvamo biranyemeza kujya ahantu nabwiye wa ndavuga ngo reba nk'urugero umuntu ampamagaye aro niwe mutabana Apotre Mutabazi ko dushaka kugira ministre w'umuco nyakubahwa nanjye nta muco ngira mwanyihangane nambwe ashaka undi muntu ufite umuco niba zabigenga bya ndijya barakora njya mbabonana umuntu arabiza turijana akajya kwigisha abantu gutuka bino bintu tubwiriza bizamo na partie spirituelle nubango uyitanga ijana niyo wabwiza ukagira amavuta nk'ayakize ayandi buze umuntu mita mvuga niba agira Ben Hini cyangwa agira abantu Bernard Bonk uri kubwiriza gutura udatura n'ubundi ntibatura kabiretsa person aho ndabaza ndakubwiza ukuri ikintu uvuga utagikora mujye ubona se abantu basambanye muri Kigali shababwiriza n'ugasambanye barayibwiriza shaho ariko ndakubwiza ukuri ahubwo bari kwipapakiramo ngiye kumbabwira korari y'inyamatiko ahantu iririmba niyo yabiririmba nk'abamarika bavuye mu ijuru urwo rusengero usanga amatiko menshi ni ministeri bita Error Ministries ikora ibintu bya deliverance iba muri South Africa iba ahantu ha 15 niba ngibuka neza iba ahantu henshi no mu Rwanda hano bakoze research urusengero bagiye gusengera bakaba ati urusengero nta mukobwa muri korodo atwari urusengero bagira ngo rufite umudayimoni w'indani n'ubusambanye bajya kureba babikurikirana neza bagasanga umupasiteri wenda washumbye mu myaka 5 ishize yari umusambanye kandi nta rimwe pasiteri ajya kuririmba ngabwirize ngo musambane oya aho uravuga ugasambane kizwa ku gatono ku kanini reka icyane gisana cyo ariko reka icyane gisana cyo biri kuza mu magambo spirit iri kubikurikira ni ubusambanye abantu bajya birinda nyuma umuntu niba ari umunyamatiku kumwiyeregereza cyane ni ikibazo kubera ko spirit irakwataka nize yigeze gusengera ahantu hari abarangi kera nkijya mu gakiza ngeze mu cyumba cy'amasengesho banyirukanyemo abarangi nka 700 mwandi magambo uwo mwuka wari wangiyeho wari wangiyeho so nuba ngo rero ni nk'uko mutabazi n'urugero twanabigira n'intego uje ukanyicara iruhande business iba yarapfuye niyo nakisetsa gusa idea za business zitazizi Na mavuta mbaho. Ndaza nkaguhagarara imbere nkivugira ibindi bintu, we nkivugira ibintu by'ipolitike biraho. Ariko cya gitekerezo cyo gucuruza inyembe cyangwa savoka cyari cyarakwamye. Ukumva gitangiye kirazuka. Nuba ngo ni ibintu Imana yampaye, uko gutyo. Donc provoke abantu gutekereza ku rwego rwo hejuru. Nigeze gukora conference hano muri Nuza muri Classic. Ndabaga ngo ngiye mwese njye kwahindura miliyaridere baraseka. Ndabaga ni mwese subire kuri ku rugi umuntu tishyu yanyishyura. Nishyuza 30,000 Classic Hotel ndaza kuvuga 30,000 ashire mbongeze nkandi se nkandi mire bagira ngo n'urwenya ndabwira ni ndaza kuvuga ayanya ashire mu mbongeze ntabwo bari bazi ko ibyo bishoboka basohotse bose bavuga ati mfa batwemeje ayacashizemo turabyemera ngo ndavuga ngira umuntu umwe hano abantu bajya mu muntu utazi ngira umuntu buriya hari ahantu nigeze ngira muri Kenya numva biracomotse kandi bicomotse ndabyumva ndabwira none ngiye kuvuga ubona abahanura n'abakora ibitangaza mushaka mwicare nabyumvise byacomotse kandi ndabyumvise naravuze barangije bahita bantegera indege naje na bisi ariko ati amavuta ufite ntago agenda mu by'ukuri buri muntu wese namenye impano ye namenye gifuti ze ariko ubona te wose babireba yaririmbye agakubita wishaka nimba uri isirembonye wishaka kuririmba sitire ya tewe ntabwo bikunda
ariko abantu mbona hari uwo babona mutabazi ngo reka nange ngo nubwo ni pastor ntange kugira ibipolitiki baragufunga nyime ministatu ntago urarenze itatu kubera iki biri abirekere mutabazi nibye buriya nange umbwiye ngo ninze mbwirize byandi mu bishyushye mu gasimbutsa abantu ticakira simbuka karindwi nange byananira umwango rwo buri muntu wese agomba kwimenya ariko icyo gihe umusaza wari urimo narababwiye ni ngiye bereka mbabwira sinzongera kubakisha nubwo ndi engineer mu bwubatsi kandi nzagura indege pe nzayigura pe umusaza arambwira ati nimba ufite imyaka 29 ukaba tubwiye ibintu batubwiye nge nange ndabyemeje sinzi ko Imana ivuga sinona byemere ati ariko ndabona wazayigura ati kuko ufite umunwa arambwira ati kuko umunwa ufite uwo nguwo utakwishe wagura indege niwe mutabazi afite umunwa sowa tuzamwica cyangwa umugura indege ariko ari uzakunda ntabwo ndawukoresha mvuze ngo ngiye kuwukoresha mbega uri muri etrondi bisicyo nabwo kwa kuno mukinyi abakiri muri shifuma ari kwishyusha atarajya mu kibuga ari maze yuguruka agenda yikoresha utuntu tw'udufuka mbega nturatangira kuvuga ntabwo ndaza noneho uwo musaza aravuga ngo wavuze bigeze hagati umutwe ari nama afite abakuri mutabazi nta wundi muntu yagira mu Rwanda kuza ukanyicara imbere nkavuga umutwe ukakurya kubera iki mind y'iburyo n'iy'ibumoso kuko mind y'ibumoso ikoresha logique mind y'iburyo ikoresha creativity niyo ngo mind kuko abantu benshi ntabwo mind y'iburyo bayikoresha mind y'iburyo iratangira igaturuna ukumva neza umutwe urashyushye hafi kumena amazi kuko ari n'undi muntu w'umuhanuzi winjira ahantu abantu zibazimye bagatangira guhanura ibyo ni ibintu umwuka tuzi ko bibaho so abantu rero niba bajye bemera bemere nyine Imana y'umuntu ayikoresha uko iri nabo bafite ubwoba ngo bizamukoraho neza ubu n'ubundi ko n'abatwara kwasiteri naje gusanga arigeze barenze umukingo agashwanyuka wese risque d'imetsi hari aho bitabase na ba Paul babakeze umutwe nabo bari bari mu muhamagaro wabo bemera ko ari uwabo so rimwe na rimwe rero icyo kwibaza n'icyo kwibaza ngo ese ni umuhamagaro cyangwa ni ibintu yahimbye ariko niba ari umuhamagaro cyangwa ari ibihimbano nabyo byose bizamenyekana uko buriya neza agira kubeshya mufite amavuta bigaragazwa na resilite yesu aravuze ngo ubwenge bugaragazwa n'imirimo yabo ni n'amavuta si teori amavuta ntabwo ari teori bikore tubire naho ibintu byo kuza unjijisha ubishyire ku ruhande mu by'ukuri rero na Mose aravuze ngo ubuhanura byemezwe ko asobisoye umwigisha byemezwe ari uko abisobanuye bigasobanuka nyigisha nyine nyigisha numve ndabyumvise nimbishyira mu bikorwa mbone birakora nibwo ndamenya ko umwigisha wa nyawe so rero ni ikintu cyaturutse ku Mana ikintu cya mbere kikiranga kirarwanya harimo bizi iyo ikintu cyaturutse ku Mana icya mbere kirarwanya kibona abantu bagishyigiki kikabona n'abantu bakirwanya iyo cyaturutse ku Mana Simeoni yarebye Mariya azanye umwana mwiza avuga ati twara umugaragu wawe ndabona mbonye ibyo wansezanye arahinda aho ngaho ati mama we nawe aho tuzagucumita muto avuga ati uyu muntu agiye kuba ikimenyetso kigirwaho impaka kugira ngo bamwe bagwe abandi babyuke ubundi iyo wahamagawe n'imana ugomba kugira ngo ujye bagusha mutabazi araba n'ungusha halo haleluya rero ukomeze mu ngo cyane gusa nawe urakwandikira avuga ko umucumuza cyangwa umuntu hari umuntu unyandikira akavuga ati ngewe rwose nemera uburyo ubwiriza ariko iyo uvuze ibintu bya politiki uba uri kungusha avuga nubwo ndi kugusha ndimo neza ariko apostle utageze abugusha ntabwo wagiye ugomba kugira aho ubyutse ukajya nabo ubyutse abugusha nabo ubyutse iyo ibyo bintu bibiri bubuze ukabagusha bose cyangwa se ukabahagurutsa bose biba arimo ikibazo ikindi kandi bigomba no kugira ukuntu bamwe babipinga nyine abandi bakabyemera bikagaragara muri resilite ok tuvuge yuko wenda imana iguhamagaye kuba ngo uvuge ibi bintu ariko byagukuraho umutwe ibyo bintu urabivuga bigahindura abantu benshi bikanagukuraho umutwe ibyo bintu bibikaba iyo biturutse ku Mana ntabwo byaba bya pasi na persa iyo biturutse ku Mana reka mbereke ibi nagiye mbivuga kera kandi nzakora ibi ngibi nabibwiye n'imana ariko sinzabiza iyo ibyaturutse ku Mana biranavugwa umuntu akumva hari ikintu kirimo akumva arabikunze hari n'abantu batazi ikintu bita anointing nkunda kubwira abantu nkabwira ngo njye sindwanya abakozi b'imana ndabashyigikiye ariko buri gihe iyo rikore nari kuvuga ngerageza kureba ikintu kidasanzwe kiri kuri rikore singibona ariko ntibikubuze ko isi yose imwemera cyangwa se isi abantu benshi bamwemera mu isi wenda iyo ndeba nka TD Jackson ndavuga ni aho umugabo arakutontoma akavuga ukabona birageze nareba wenda ariko iyo Imana yagushyizeho amavuta yayo ushobora no kumwenyura abantu bati bose turafashishwa ntugasanga hari undi muntu ushyiramo imbaraga nyinshi wari umuntu wavuga ngo kujya mbere mutabazi ngo nzasoma ibintu byinshi ngo nanarize cyane ngo n'ubundi bikarenga ntibigire aho bigera
kandi wajye kurukasanya nyamutabazi relax relax nta bintu mba nakomeje ari umuntu bwa ngo ibintu byaye ngo birare n'ese ntago mba nashyizeme foti ngo birebwe simba nashyizeme foti ngo bitwike iyo ikintu kikuru kiba kikuri ngo nahamagara abantu kubireba ntago mba bahamagara cyane ngo kandi nge kurundi ruhande buriya nge cano kore for kugira ngo umveho sinkundi umuntu umushyika umunyintere cyugaze mbashaka kujya ngo nimbe hari point runaka z'ingenzi tutemeranya umbashe umveho kugira ngo amahoro ahinde hari umuntu uguhamagara akabanza gusa no gushyira mu mitego umukozi ima hari umuntu ngo mpamagaye ngo umukozi imana nkasengere nka nyakituro ry'100,000 ngo ngo ibyo bintu ngo urabivuga iki ngo ngo umukozi imana ngo muzima ngo utagira ibintu by'ubugegera nta niyo akwatse ijana bikaza kurangira musengera kama miliyoni kandi yaje ndegerwa ijana kandi kandi utari mwatse oya ngo ntari mwatse iyo bigeze kwituro nagufata nkanari gusobanura iminsi itanu mbere yo kugusengera kandi nagusengera ku munsi wa gatandatu mbega karyumva kuko iyo dushatse kwigira inuma ntagatifu kumamera niho umurimo unanira abantu mu by'ukuri Yesu yasize yazitura ahubwo umuntu kuba atari duha kuko twebwe ntabwo dushinzwe kwaka abantu ituro twe dushinzwe kuryakira no kurihekenya ni ibintu bibiri icya mbere kugira amavuta agufasha byarangiza tukaryakira icya kabiri tukaririkira ni izo nshingano z'abakozi b'imana ikibazo weho ndegera ngo nta mavuta afite kandi arashaka ituro nimba rero akubwiye ituro si uryatse Yesu yarangije kuryaka warakwibukije cyuze nanone bakabigakorwa neza nanone kurundi ruhande kuko iyo bidakozwe neza abantu babikora mu bugegera ndabazi ahubwo se ninde ukwiye guhabwa ituro ninde ukwiye kuritanga umuntu wese ukwiye guhabwa ituro ni umuntu wese wahamagawe kuko imana yavuze ngo ntihakagire umuza mu nzu yanjye bokoboko ntabwo imana yari isabiye ituro inzu ntabwo irya ntabwo amatafari ya munyu arya ibitoki nimba ituro ryari amafaranga ntabwo abika amafaranga nta mufuka agira amatafari usanze ku nyubako ni ukuvuga ngo babakozi ubundi mu isezerano rya kera hari hariho umwami umutambyi hakabaho n'umuhanuzi abo bantu batatu bose ntawari wemerewe kujya kubare batabyanye ituro ntawari wemerewe umwami we agomba guhita awukuzaho umutwe kuko we ayoboza inkota nimba uje kumureba ntatura umwami yagomba guhita yazanye ituro kandi umwami ntabwo yabaga akene yazanye ituro ntaryo yazanye umumanika hariya ntabwo yumvaga ikibazo cyawe umumanika hariya ntabwo yavuga ngo ariko se ngo ntafite ibibazo iby'ibibazo no kuba atabifite arabizi ku mwami nashaka muri Congo aho kugira ngo ujye kureba umukozi w'imana ntatura ujyanye hari abantu babyigishijwe aca ku mboga zimejeje akazisoroma akazizana wananiwe no kuzisoroma njyewe kugira ngo njye kureba umuhanuzi ntajyanye tuzi ikintu nakora nanjye nakora ubuyede iminsi itatu nkanasenga imana ngo wenda nta n'ubwo ari busanzwe buboneka umfashe mbubone ndajya gufurira abantu umfashe bampembe kibiri bampembye nkavuga nti igihumbi ndakijyana umukozi w'imana iri turo shaka aramutse ari umukozi w'imana atabeshye rikurura igitangaza se kwagira igikurura rirakizana ariko wowe urumva ngo nanjye mfite ibibazo no mwene Kishi Sawuli yari afite ibibazo byinshi yari yiriwe yiruka bageti mushira we yarasigaranye igihumbi kimwe cya kane cya shekeli y'izahabu umugaragara amubaza ngo tujye ngo hano hantu ngo ari bamenya ngo icyo avuze cyose igihe gisohora noneho ntabwo atari ko abagaragu mutekereza ukwanya mumenya aho baba bamenya bose bari ariko muri ni uwatanga ituro muri mwe ndetse n'izo bajya kureba umuntu w'imana utajyanye ituro no ngo bari babizi ko ntawe ujya kureba abamenya utajyanye ituro bari babizi ko nta muntu ujya kureba umwami atajyanye ituro bari babizi ko ntawe ujya kureba umutambyi kandi umutambyi wabaga bamuhaye n'icyacumi nako abarebe bose babaga babonye icyacumi ariko hejuru y'icyacumi bamuhaye iyo wakimwaga ku wa mbere ugakenera gusubira ku wa kabiri umukeneye ujyanaga irindi turo yari umuntu nzi iyo aje kundeba azana ituro yagiye ageze kundeba gatatu ku munsi kandi hose azana ituro saa yine arankenera azana ituro aragenda saa munani yongera kungenera azana ituro nanjye ndashaka kuba muri ayo mavuta hari umunsi wigeze kugera ngewe nabaye apotre y'igituro ijana byumve n'igiceri cy'ijana nka gituro uguze egisikizi uba ufite ngo menshi mba nayatanze ntega di ntega njya mu murimo wawe mana mbese uba ufite tigo ryinshi mva ku ijana ntabwo ibintu birasebetse ariko navuye ku ijana ngo birasebetse ariko nagiye gutura muri ahantu h'akabogisi hari ukuntu nacungaga bari gucuranga ngo tugaturira mu kavuyo hitamo sebeni hahita nkimanuramo igiceri kigwamo nacungaga umucuranza akubise ngo hahita mujyana mu njyana kubitamo igiceri noneho umunsi we ngikubitamo sinzi ukuntu yayibannye igiceri kirivugiza ndasema ndavuga ni rero ngiye kujya ku noti ya senyisa nayo nza kureba ibyo mbona bidasobanutse imana yari insanze irambwira kandi hari ukuntu imana insanga ikambwira ibintu nanjye njya nkora ikanuma nk'aho bitandeba
hari abantu babwiriza ukagira ngo ibyo abwira abandi bo ntibimureba abasambanye mwe nawe abikora nk'abantu badatura mwe nawe adatura abantu badatanga nawe adatanga Imana arambwiye ngo uzambwira abanyakigali batura inoti yasenyisa ngo yakabaye iturwa n'ababoye n'abayaye mbwira Imana nubwo ibyo nimbabwira ko bazandakarira bazangwa ku gakano nzababwire ko mvuye mbivanye mu bihe byanditswe irambwira ngo none se iyo umuntu atura inoti yasenyisa ajya ku rusengero ku cyumweru gusa mu kwezi abamo ibyumweru bingahe bine isengisa kukubaka ni kangahe bibiri none se nsobanura ukuntu umuntu uhembwa ibihumbi 800 200 300 muri banki beka atura inoti ya 500 mu yandi magambo atura bibiri muri mu bihumbi 300 atu noti ya senyisa umubi nuwatanga icya 10 ni noti ya senyisa burukaje ku rusengero donc aturi 2000 mu 200 ubwo ni kimwe cyakangahe ntabwo ari kimwe kijana kuko 2000 ni kimwe kijana cy'ibihumbi 10 ntabwo ari kimwe kijana kandi ngo namature we amature ni cyacu byose biteranyije ni kimwe cya 200 cyangwa kimwe cya 300 icya 10 ibimana yambwiye ngo rero none se nk'urugero bibiri ni kimwe cy'icumi cy'amafaranga Seven umuntu usufite umuntu ufite umushahara wa Veni muri Kigali hano kimironko abakora iki umushahara wa Vemire mu kwezi ni umuyaya none se umuntu turi note ya senyisa nimbuga katura nk'umuyaya ararakarira mutabazi ni nge wazanye iryo jwi ryavuganye nanjye ubari umuntu wabyumva kafureka arafureka mu bikize mutabazi sinikurura abantu ngo mu nkunde simbikururaho na gake ndi intumwa y'Imana sindi intumwa ya Rwanda sindi depite intumwa ya Rwanda ivuga ibyo Rwanda ishaka intumwa y'Imana ivuga icyo Imana ishaka ko abantu bumva kose ibyo bantu banabajye babyumva iyo ujya kuvuga ikintu uri intumwa y'Imana urabanza ukareba ngo Imana iri kumwe nanjye nicyo ureba ubundi ugakubita nibyo kureba ngo abantu ngo ntibari burakare mukarakara nejo mukarakara ko mutampamagaye se hari abantu bavuga ngo none se ngo nimbuhabwa iryo turo ntihabwa n'abantu oya ntihabwa n'Imana ubundi turo abantu bajya bifata nka gutya turi Imana Imana ikariha abakozi bayo ni nkuko wabwa se ngo iki wajya guha amafaranga Rwanda Revenue ngo ashanwe nyahaye Rwanda Revenue wayahaye guverinoma y'u Rwanda leta igihugu cy'u Rwanda kuko Revenue ni institution yashyizwe ngo yakusanye ntago rero abantu bagomba kubireba nabi nuba ngo ahubwo umukozi w'Imana utari gituro ahemukira abakora mu murimo arabahemukire cyane ngiye unamvuze ngo hari umushumba utanshumba ngo ngiye mfite verity ngo kandi ngo umva ngo reka mbabwire ngo Imana yampaye umugisha ngo ntabwo mba nkeneye amaturanya ngo nta nubwo njya nyafataho mpita nsohoka sinzagaruke kuko Bibiliya ivuga yuko wowe ugomba gutungwa nanjye ubwo ruvuga ko ntagutunze n'ibyo undekuraho ntabwo byambera umugisha byanditse muri Bibiliya mu Bakorinto ngo iyo ubibye iby'umwuka ni itegeko yuko nabo babiba iby'umubiri iyo ibyo bitabaye bya bindi by'umwuka warekuye ntago bikora ni itegeko ry'umwuka ntago sinakubwira ngo iki njyewe hari igihe kigeze kugera ni igihe cyatambutse mu gihe cy'ibyumweru bitatu byonyine na kirituro rya miliyoni 11 ntago ari urusengero njyewe nkanjye nicyo gihe iryo turo riri kuri konti senyisa yawe ariyo yarasigaye mu mufuka ndakubwira nti igira yo gatoya gira ngo ufashe igira ngo ngufashe nimba byakugoye reka ngufashe ahangana niho hariho gukira kwawe niwe ari umugisha wawe niwe ngo nibyo bigukize ahubwo twanahurira kurani nka gwasenye imiri ariko noneho gutura byara ukwabyo senke imiri nguhaye nyine mfashije masikini ariko kirya gihumi ituro ntabwo ari hari n'abantu bajya gutura bakagira ngo ari gufasha masikini never ituro si ugufasha masikini ngo disi ngo nabonye umukozi w'Imana ngo shanga iminwa yumye muha bibiri mana my god yari ibintu navuze abantu bandeba nabi ariko ntibakandebe nabi njyewe nabyakiriye mu buryo bwo kwizera naje kuzamukana nawe ngo ngiye kujya nturi 10,000 nimba ntayo afite sinzatura umunsi umwe ninjira musenyeri ufite 25,000 sinatura ntashye rero umwuka arambwira ati rero ibi bintu satani yabiguteregeramo ukazajya winjira ufite 9,700 sinture 10,200 sinatanga 10,000 none nigira inama iyo ngiye kurusengero ntafite 10,000 ndabiguza namara kubiguza nkabitura nta munsi wari mwe ndabiguze ngo ndari ntabyishyure byambaye ho kabiri gusa indi minsi iyo dayimoni yarapfuye aroho nguriza 15 nzayagwa nk'ejo cyangwa ejo bundi sinzi igihe nzayabona ko nivuga akanyohereza 15 kuri mobile money dore ubu dusigaye tura kuri mobile money nkatura 15 nkabiryohamo bwa mbere mbikora ku mugorana bwageze ku mugorana mfite 27 kuri konti y'ituro gusa munamamagara ati ndumva nabuze amahoro ndashaka kugura
kore kugura fana noneho ngo kabiri mbikoze naranye 75 daimona barapfuye sindongera no kubikora ndumuntu sindongera gutunga umufuta agira ibyo bicuru kandi ubundi apotre ubundi akabaye bafite ijana kuri mobile money byiza ukerega tujye tureba bibiliya yanditse gute uri visionnaire nese ubu nk'umuhanuzi wanura munsi y'amavuta yanjye ampamagaye akambwira ngo agiye kuburara ngomba guhita nohereza 10 ntawari mbiza ngo reka kuzamara kwizera ngo ngusengere ngo ndabikwatura uramwatura ibiki ahantu munsi y'amavuta yawe Samweli niwe watungaga abana babahanuzi bose ku musozi wa Shiro niwe wabamenyeraga inzu ruwaye ntago nta muntu wakabaye hanura munsi y'amavuta yawe akabura ko yishyura inzu nawe uri kuvimba ngo urapotre wahehe umuntu hanura munsi y'amavuta yawe ntiyabuze tarane yo kwishyura inzu irukanwe tuyimwishyurira nimbura apotre muzima Yesu niwe wishyuraga umusoro wa Petero niwe wishyuraga ibiryo abagore umugore n'umwana wa Petero bagomba kurya kandi ko ntumwa 12 zose yagomba kubagaburira bo ubwabo akagaburira abana babo n'abagore babo akabambika abana babo akabashyira mu mashuri akishyura uribuka yuko Gehazi ajya kwiba kubeshya Namani yamubwiye ngo iki umwana w'umuhanuzi ahingutse kuri databuja mukara keneye imyenda y'amasuti meza yo gukoresha ibirori ngo muhereza amasuti nk'aya meza amatuxedo nkangahe nubango Elisa ni wo gombaga gufinansa ubukwe ni inkwano niyo gomba kwitanga ku mwana w'umuhanuzi ni gute apotre nyine buri bihumbisha erega dukora muri muhanzi ya bibiliya dukora umurimo ariko ntago dukurikiza ibyanditswe bibiliya yavuga ngo umuntu ubwiriza ubutumwa wese atungwe nabwo tebo bose babireba yaza kuririmba ya kwa katura sami ugakururimira ngo urumva iki igiterane cyawe cyari kuzamo abantu yataza kukiririmbamo mwarangiza mukirwamo umuvuga ni namwe mwamuteje ibyo mwamuteje ubundi nkatewe bose babireba abana be bagomba kuba biga Green Hills na bugingo no iyo baza kubaha amavuta yari afite mu gihe cye ariko urabivuga ngo rumve kandi uri kubivuga we afite vewiti anahembwa miliyoni enye buri kwezi zijya kuri konti ngo yango mwe mukorera Imana ariko se uko miliyoni enye zijya kuri konti wo ukorera iki inyabingi ukorera ni dagoni nice carrots uzu farisayo mu murimo so mu byukuri rero dukeneye ko abantu bagendera mu byanditswe kandi tukumvikijwe iry'Imana rivugana natwe naye bya mutabazi azahaguruka Imana ivuganya nawe abantu bati aratanye yewe na Yesu bamushinje ko yatanye Pawulo ashinja intumwa ko zatanye aziraramo azishakira inzandika arakubita kandi ikindi kuba Imana yavuganye nawe ntago byagwa ko batagushota na Yesu baramushose ahubwo mu bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko yavuganye nawe no kugushota bizamo gushota se kuba gushota hari igihe bagushota Imana yagera ku ruhande igakora igitangaza ukemerwa ariko gushota ntibijya biburana n'uhamagawe n'Imana ushotwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi na Yesu yabwiye abantu ngo none se nimba bise uwabahaye amavuta uwabahaye umuhamagaro bamwisebereze bure mwebwe kuvuga ko mukorera shitani byabananira nawe ari umuntu ucumuzwa n'ibyo banditse muri content nge nta nizo njya soma ufite secrétaire uzisoma namubwiye ni nu iyo uzajya ubona n'inzima uzajya uyinyereka umunsi uzanyereka content ipfobya amavuta yanjye uzataha unyereka content ivuga ngo wamwesikorowe iyo nuyinyereka nawe uzahita utaha uzayinyereka content ivuga ibintu bizima wenda hani ibinenga ariko ikanenga harimo ubwenge buzima n'iki umuntu araza ngo nasomye ijambo rivuga ngo mwahereye umuntu mutangira ubundi ngo murabesikora asamye ijambo hare gobuntu abana banje se barya ubuntu urusengero se rwubatse ku buntu ubwo buntu uvuga niba ngo wasomye akajambo kamwe muri bibiri ukanoborayo ahubwo reka nkwerekana uriya jambo tugomba kurikoresha nakoreka mbivuge nka potre mpagaze mu mavuta y'intumwa nimba hari ikintu kirimo abazimu kirimo ubugoryi kirimo ubwenge buke kirimo inda nini ni ukubona umukozi w'imana agurisha imodoka ubu twicaranye hano ngiye kwishyura imodoka nzayagenda ubu twicaranye ariko mutabazi nimwumva ngo yagurisha imodoka ntimuzongere kumpa gatoti kanyu ngo vuga nk'umukozi w'imana ibi bintu umukozi w'imana kenshi iyo abonye imodoka keretse wenda uyibonye yacuruje akayunguka ariko akenshi ibona ari turo nureze mbabeshye nge nagiye kuri cano yanjye ifite abantu 1600 ndabagani ariko buriya mwangura imodoka uhereza amafaranga mwese sinyiboneye ubuntu mwahere ubuntu mutangire nimba ugiye kuva ku modoka miliyoni 2.5 ya indi y'ebyiri yitange nawe wayibonye uyihawe
yihereza umuhanuzi wakoreraga munsi y'amavuta yabo. Nimba ugiye kuva ku modoka y'eshanu ujya ku ya makumyabiri, yayindi y'eshanu yitange. Kurasanga mu apotre yashyizeho umukomisiyoneri ngumushakira ngo nabonye umuntu mbiba y'imodoka ngo yagatangaza ngo mushakire umukomisiyoneri ugura yayindi. Nabazimu nabazimu ufita wanayiha n'umuririmbyi wa genda usenga Imana ubwira ati Mana wambare ukanyereka umuntu mpindi y'imodoka ikintu waboneye impano gitangire impano icyo waboneye ubuntu gitangire ubundi ariko nanone twihuza amagambo menshi Yesu yaravuze ngo ababwiriza ubutumwa batungwe nabwo uririmba atungwe nabyo uhanura atungwe nabyo uwigisha atungwe nabyo umupasiteri atungwe nabyo ariko pasiteri umuvugizi arashaka gutungwa nabyo umuhanuzi ngo nubukorera bushake we ntatungwe nabyo n'akantu bamushyiriraga mu mufuka ngo ntibakongere kukamuha ngo ndabiciye ndi umuvugizi busumba atari ikibazo abana bawe biga abanjye baragire niko twagunda vuga kera abawe muvugizi bige abanjye w'ubushake baragire kandi turakorera Imana imwe turakorera mu rusengero umwe turakorera mu muhamagaro umwe cyo nubujura ubu nubwo nubujura abayobozi b'amatorero bashinja babana bavuga butumwa birwa bazenguruka ngo na besikoro n'abajura abesikoro nibandi bayugenda muri za vewiti ibyo wenda tutarabonera gihamya ko bayariye bakanabuza wa wundi wirwa zana abantu kuri Kristo kugira ngo agire icyo yakira ahubwo bari bakabaye bagaragara bavuga bati rwose mwa bakristo mwe muba muri ritorero rya helicopter cyaki murabizi ko ndi umuvugizi ugenda mu modoka ya Vewiti n'umushahara miliyoni enye abo ngabo bushake nibajya bakugera rwose ujye umupfundagira icumi cyangwa bitanu nabo bagenda abana be barare bariye haleluya ubundi umushumba nuko yakabaye agira njye nabwiye umuhanuzi umwe yabaga mu nzu ya cumi na bitatu nabo mwana ijya mu ya Senkani ati nuko nayo njyengeramo amezi atatu yananiye ijya mu ya Senkani uhanure munsi y'amavuta yanjye nuramukubuza kuyishyura njyewe nzajya namwishyure nk'amezi atatu turamugana nawe ujye uyishyurira arayishyura ejo bundi yagiye mu ya mirongo irindwi namwe ndashaka kuzakubona wageze mu ya turuwasi ukiri umuhanuzi nta salaire ufite kubera amavuta none se reka nkubaze mfite urugo ibyumba chambre enye na salo igipangu cyanjye yenyine mfite n'inzu ya geto mbamo hano i Kigali nyishyura ibihumbi mirongo inani icyumba kimwe na salo none se ubwo umuntu afata umuryango agenda awushyire mu nzu ya makumyabiri na bitanu nayo imunanire kuyishyura nimurangiza munamushinja ubwesikoro ibyo ni ibiki kandi wamubura ariko mukozi w'imana ngo ubuse nk'uko imana ko yagwaye amavuta ngo umurimo yafashisha abantu b'imana nawe yagwaye amafaranga ngo ujye uyahemo itura abakozi b'imana uko yamuhaye amavuta ngo yabagufashishe niko nawe yagwaye amafaranga ngo uyamuhereze ubundi ndyaryimwa n'indyamiriza Yesu ntiyigeze ahirahira kubwira ababembakijije ngo nibajye kure umutambyi batajyanye itura yagomba kubabwira mwarya ngo kuki mwe mwatanze icyacumi umutambyi ntariyo mugene mubwira ati icyacumi cyacitse ni wakiwe umva umushumba yakira icyacumi nimba ari wabonye miliyoni icumi umuhe miliyoni ariko ejo nuba ufite igikanseri ukeneye yuko akurambikaho ibiganza niba ufite intambara mu kazi ubona bagiye kwirukanisha wongere ufate icyamverope gikubitemo turuwasa urangize uze uyikubite imbere ye umubwire uti mushumba hari intambara ihaguruse kandi nkuziho amavuta y'imana ariko ibyo nubivuga ngo mutabazi n'umuntu mutabazi akunda amafaranga none se gusanga ayo mafaranga nayahawe n'abantu batatu kandi ngo nkundwa n'ibihumbi ijana njyewe ndababwira ukuri nk'intumwa y'imana ibyo kubikora no kutabikora rwose nushaka kutazabinkoraho ariko byibuze ugende ubikore ku wundi ikibazo cy'abakozi b'imana batari abapotre ariko uretse ko n'abitwa abapotre benshi muri Kigali mbamo n'abadakora nk'abapotre wavuga ibimureba avuga ibizana umusaruro iwe gusa kuko arya icyacumi arashaka kuvuga ku cyacumi gusa kutavuga ku ituro ry'umuhanuzi si impanura oya buri vugeho mbese n'abantu baba muri ministeri yawe kuki utabwira amatoro ushumbye ngo bajye baha abacuranzi n'abaririmbye amafaranga uzi ukuntu abacuranzi baba bavuze ngo ntabwo bakizwe ngo kubera ngo baka amafaranga noneze bagiye gucurangira kandi ntibayabaha erega ikibazo cyo guhereza umuntu amafaranga ni iki Pawulo yabivuze neza yeruye ndafashijwe ubundi ari amafaranga ndafashwa hari ibintu bibiri bituma mfashwa cyane amafaranga iyo ndi kuvuga amafaranga na politiki mvuga mu ndimi buriya nshobora kuvuga kuri channel yanjye abantu bazaze babirebe mvuga politiki nagira ahantu nkumva byinjiyemo neza nkavuga ni ri
ndumva ndimbyumvishe neza ndumva ndyumvishe neza eh yumva ko amafaranga nzara amafashwa kandi ntago bwakira ntavuze amafaranga nijuru amafaranga ni nijuru kiranuka kiranuka jya mwijuru nese uko batubwiye kiranuka ko maze imyaka 33 mwisi nyiri nzu nyiri byondo ko yishyurwa kashi iyo ngiye kuri moto ko banyishyuza kashi gira umwanya rero kumbwira noneho rero abantu bakeneye gusobanukirwa neza Paulo yagiye Korinto akajya boha amahema ariko arabwira ati kwa abandi bahanuzi bazaza hano batashoboye kubaha amahema reka mbavugire aravuga ngo ababibamo iby'umwuka mujye mubabibamo iby'umubiri bajye babiba iby'umwuka basarura iby'umubiri namwe nimba mushaka gusarura iri jambo ricuri kuri turyumva uko bivuga nabiba iby'umwuka asarura iby'umubiri nawe nimba ushaka gusarura iby'umwuka bibi iby'umubiri urumva iri jambo ko ndikora uri somye uriturutse inyuma nimba ushaka gusarura iby'umwuka bibi iby'umubiri nawe nawe mukozi w'Imana nimba ushaka iby'umubiri bibi iby'umwuka nge ntago njya nsengera amafaranga ngira Imana ngo mpa revelation yahaba Kristo amafaranga nkagenda nkayibwiriza ndi mu mavuta nkaba mbizi ko muri office nyine ziriza none ngo ntago njye nsaba amafaranga mukozi w'Imana ntago asaba amafaranga ahubwo uhesha abantu amafaranga aba amafaranga wabesheje bagatimburaho bagacimburaho bakazana Paulo yabivuze neza rero niho nari ngeze ndafashwa Satani yashatse kubijyana aravuga ngo abantu ngo abo kubaha mu bubahe ngo abantu ngo cyane cyane abari cyo no kubigisha muri Imana ngo bakwicyubahiro kabiri ngo kandi byanditswe biravuga ngo ntakagira umuntu uhonyora umunwa uhambira umunwa w'inkihonyora arakagekeregeshwa njya nengeraho ngaho ngo nuhambira zagonyora ari wowe nicyo gituma abantu zose gakubitira mu mavi ati rito sekeneya ati inyeretse yuko kazi baragiye kwirukanira ati mukozi w'Imana hatuze ukuntu bamagurukiye ati barandazemo kwa HR ati rambwiye ngo za 300 mite natura aka kazi kawe kagume zodekenia menefop uraye maze kuyamuha kubitira mu mavi kandi ntago bimubwiye ngo turasize imu yongeyo uzi ko Imana itazanabimuhanira nahanga nibereye ntago izabimuhanira wari utegetswe kuyamuha ku neza wanze kuyamuha ayagukuyemo ku nabi so kimwe kuri kimwe rero ihangane taha kankubwire izamubwira ngiyeze ngo ucyure ariko ntago izamuburiza ijoro hari umuntu unyandikira ngo aba bantu biriko bakabana amafaranga bazabura ijuru izushe ni rya so wanyu cyangwa wari ryigizeho kagarara ibintu nitubikora uko ibyanditswe bivuga nimba njye ntaguhaye ijambo ripfunyise kucyo ushaka kunyima amafaranga kandi uyafite Imana yari yaguhaye nge nabwe abantu abagane mu kwizera nibitseho nimba ngezaho nsigaye nguzi 10 kugira ngo nditure ndashaka kugera ku ijana ariko kandi muri uru rusengero ninjiyemo no wumva ukuntu uzabimeze ni ninjira nzajya ntura nkinjira kandi baturira kuri mobile money nkinjira mita ntura noneho ninsohoka nkajya kunyara nkongera kwinjira mu rusengero nongere ntura kuko ijambo rivuga ngo ntimukinjire mu nzu yanjye mbuko kuke nimba nari ninjiye nsohoka nongera ninjira kandi hari abantu bagira ngo ubikoze wakena no ukeretse udafite amavuta cyangwa utazi gukora uzi impamvu abantu b'abacuruzi badakijijwe cyangwa se n'abakijijwe gakeya umukobwa wese baryamanye muhonga desa cyangwa turubasa kandi ntakene ni ukazi gukora afite ubwenge bwo gukora noneho rero iyo utanze amafaranga ukaba ufite ubwenge bwo gukora ntagagabanye ukariyongera ikibazo ni uko abantu bashaka gutanga amafaranga nta bwenge bukora yabonye sengisami bakamubwiriza zana akazana desa zana akazana irindi jana zana agasigara natarani kandi arabizi neza yuko sengisa yabonye ari manu ntagazi kuyakorera rero iyo uzi gukorera amafaranga cyangwa se ku mukozi w'Imana iyo ufite amavuta uko utanga amafaranga ariko njyewe ni ikintu niyemeje ngikoraho nk'ukwezi kose tukajya nk'ahantu wenda turi nko kuri YouTube gutya twese tubibwirize nkabwiriza mu gihe abandi bategereje ko umuntu wo kuri YouTube amuhagati iki hahitamira ku wa mbere muhi note ya 5 ntabwo nahereza umukozi w'Imana amafaranga atari umutuku rwose abo bazimu ntabwo njya barwara abo baragiye abo barakonkonyotse fatire 5, 10, 15 nkagera ku wa nyuma narangiza nkahita nigenda bakajya nk'ufite menshi 14 nka 40 cyane mfite 60 hasigarana nka 15 nkararana turwasa mu mufuka ahandi ngo ariko senga iryo turo uri kuriho ko twe twaburaniwe nyine nkihangane amahame ari muri bibiliya gutanga bizana umugisha nimba nawe ushaka kwakira nawe reko so mu by'ukuri
Pawulo ajya kubwira abantu ngo ngaba babibamo iby'umwuka babaje nabo babibamo cyangwa se babisaruza kubisaruza ubundi umuntu abiby'umwuka bihagama mu kirere niko Imana yambwiye akoresha ijambo rivuga ngo pending birahagama birapending kugira ngo bisarure to unlock it bisaba kugira ngo urekure iby'umubiri iyo umuhanuzi agiye imbere ngo ndikubona amafaranga menshi muri literaniro ati ndikubona Imana y'amafaranga abantu ngo ndayakira mu izina rya Yesu hari n'abahita bafata isakosha akayigira ngo ndayabika mu izina rya Yesu akayabika mu buryo bw'umwuka undi arabandi baba ngai receive abandi I connect ngo prophet ngo prophesy ibyo mu muri mumeze nka entertainment ndi wowe nahita manuka mu isakoshi nimba arimo birindwi bitanu nkahita mbishyikira niyo naba nari natuye hari umuhanuzi merutse guhura nawe duhura nta turo mfite ariko twari inshuti turi kuganira numva atangiye guhanura kandi twari duhujwe no kuganira atangiye kuvuga ati ni mukozi w'Imana bawihanganye si nkukuye mu mwuka banze unyibitse nimero yawe nari mfite ibihumbi cumi na bitatu icumi ndabimwoherereza ubwo abandi afite cumi na bitatu bakohereza igihumbi icumi ndabimwoherereza dusoje ndamubwira nti umva wahanuye nzagaruka nzanye ituro atari kandi waryohereje niriya ntago ari ituro ririya ntago ari ituro amplisi ry'umwapoti potiri w'umuhanuzi ibihumbi icumi ndabona abasi ntago iryo naryise ituro hatazajyana n'umuntu uryita ngo natanze ituro ngo ku muhanuzi w'ibihumbi oya singenda n'umuhanuzi ariko iyo nagahagurukijwe no kujya kureba umuhanuzi hasoni gereza iri aho ngaho umuhanuzi arayikinze mu isi y'umwuka ari aho ngaho arabwanagira gusa niyo wari kumara y'ukwezi arawe wewe nibyo uri gukora abantu kutamenya amahame y'ubwami bw'Imana bakora amakosa bakaba aribo biyita intungane ko nibo bakosheje nibo bari kwiyita beza so mu by'ukuri rero Pawulo yagiraga ngo bariya abahanuzi bandi batazaburara batazabura ibiryo akaba ati wenda njye tuvuge ko ntabura imigozi nzirika mbese njye mutabazi nabura amafaranga ngurisha mu bitabo nkaba oya mu kwezi sinabura amafaranga ibihumbi magana abiri ngucuruje mu bitabo turwasa ntabwo nayabura mu bitabo ariko iyo mbivugira wa muhanuzi wundi udafite utazi n'ururimi rwo kubivugiramo ushobora kunyumva gutya wazajya kureba umuhanuzi muturanye ukamujyanira icumi niyo nshingano ya apotre governing ni njye ushinzwe gushyira orudire mu itorero governance so nintabikora nzavuga ko ndi gukora izihe nshingano kuko ngo niyo waba ufite indege niyo waba ufite vehicle tugendamo niyo waba ufite amazu n'andi akodesha ariko ntabwo aho ngaho kubivuga kuko biza ku nyungu zawe uraho kubivuga kuko ariko kuri ku ijambo ry'Imana kandi biri muri authority Imana yaguhaye nk'uko iyo ngiye kwigisha abantu kugira ngo amafaranga yabo azamuke ntarugaruko mba ntayafite nubwo nayanjye aturuka mu kuba bayabonye nzahora mbivuga umuntu uzaza guteranira ahantu ushumbye akabona umuntu waje adafite vewiti wa mbere arayiguze akabona uwa kabiri arayiguze akabona abantu 49 1, 2, 3, 49 baguze vewiti iya 50 ntibi yamutabazi nzarufunga sirosha nta kwirwa tuburana nta kwirwa tujya mu matiku keretse Imana yonyine izi ikavuga iti ndakudiha nutarufungura nawe ubundi narufunga mpwesetu ngira cano ntabwo nkoresha kamera yanjye nsohora ibihumbi 50 ya kamera buri cyumweru narababwiye muri buri ya 50 buri cyumweru kandebe 50 buri cyumweru ubwo bivuze ngo ni ibihumbi 200 ya kamera cyangwa se yo producing content narabwiye ngo umunsi mu kwezi nzabona ntakiriye amafaranga ibihumbi 200 aturutse muri mwe nzafunga ibi biganiro se tu nzabifunga ubwo rero uyatanga utayatanga ngombwa n'uko utayatanga mugenzi wakayatanga ariko mwese ni mubifunga kuyatanga nzafunga ibiganiro ntago amagambo mabwira ari ibintu by'inyanya z'ibimene zabuze abaguzi ku buryo nyababunzaho amagambo mvuga ntago nyababunzaho hari abantu bayubatsemo inganda arahari ari mu Bugesera yumvisha amagambo mvuga yubaka uruganda ntabwo rero nimba amagambo tuvuga yubaka inganda nta mpamvu yo kuyabahata nk'aho ari yabuze abantu inyanya z'ibimene umuntu bakamuha gatuti bagashaka nko kumwereka ko bamugiriye neza oya nari ibintu umuntu umuhanuzi bakamutumira mu rusengero rurimo abantu ibihumbi bitatu cyangwa bibiri nyina ndazizi ziya zizicaza abantu ibihumbi bibiri cyangwa bitatu bagatumira umuhanuzi akamuha amvirope ya 20 mwaka we mu amvirope ya miliyoni akayitahana
kandi nta bintu byitiko nta nibintu byo kwangwa uwo muntu watanya mbirope ya miliyoni cyangwa ibihumbi 500 yazagaruka kubwiriza 500 muranamutumira gatangira kugereka ikibanza muramutumira akagereka ikibanza mu Bugesera icyo gihe uyu murimo awukora wishimiye nta muntu azavangirirwaho bise abantu nibumve ngo uzu muhanuzi kinaratangaye kubera ko cye mutabazi ye mutabazi ituro ry'ibihumbi 20 riri munsi y'20 ndarifata ndetse rwose nkakubaha ariko sinjye ndibika kwizera kwanjye kwanyemeje ibyo mpita ndehereza umuhanuzi dukorana nkavuga yose yatware ni nshaka mbe nta n'igiceri mfite mu mufuka ngenza amaguru yose yatware mugenzi wanjye ubwo rwego nararucitse uyajyanye mu kibo na amini ariko 15 odira akiri turo hano ryabonetse mwatureho umugisha gapotre niwe nashaka kunsengera ihangane odira nagusengera nawe ari munsi y'amavuta yange ihangane abazima hiri cyane ni umuntu yahindutse umuhanuzi wanurira abami wimujyana muri ibyo bintu bya za daso hasi ubwo uje uri daso rero reka uhure n'abana b'abahanuzi bakurambike ibiganza kandi cyane nama ni naza Elisa arasohoka cyangwa se araza kwatura ijambo hari ibintu abantu bagomba kwitondamo turo n'ikindi kintu kandi amasengesho abantu birirwa biyahuza hari ari amasengesho abantu basenga imyaka nk'itatu kandi yagombye kure kuri turo rigeta mu minota 5 hari ikibazo kivuka ukaba wafata ituro ukariha umuhanuzi ukariha umushumba ukariha n'umuntu w'intumwa apotre kuko apotre abagaze mu rukiryi rw'umwami umushumba bahagaze mu rukiryi rwa priest umutambyi umuhanuzi we akabahagara mu rukiryi rw'umuhanuzi nyine kuko inzego zo mu isezerano rya kera ryazimeze abo bantu batatu rese yakiriye ituro ariko barabibwiwe n'Imana atari ibintu bibino by'ibipapirano umuntu bamugira pasiye ko yatanze miliyoni bakamusengera bakamurambika ibiganza oya abantu batatu hari umuntu ushaka kwirukanisha ku kazi atirukanwe imbere yawe arwara stroke akajya kwivuza Faisal batatu bahagurutse bari mu mavuta ni ijambo rivuga ngo ibyo bazahambira mu isi no mu ijuru bizahambirwa ngo kandi nibahuza umutima wo kugira ikintu basaba data cyose azagikwa ariko abantu baraho bari mu matiko ntibakunda abakozi b'Imana ntibubaha amavuta y'abakozi b'Imana hari umuntu umpamagara nkumva afitemo n'agasuzuguro kandi rero kankwereke wowe kubera agasuzuguro ufite n'ituro ryawe ryohereje sinanagusengera ibyiza rero ntunaryohereze kuko amavuta akora ko wayubashye ndumva ufite agasuzuguro kenshi genda amahoro rero genda amahoro kandi ugende neza wenda ibindi tujye impamagara tuganira ibindi ariko ibintu by'amavuta bibiri ravuga ngo ukomeye ahesha umugisha woroheje nimba ushaka ko nkwesha umugisha abanza wicishe bugufi munsi y'amavuta mfite Aburahamu ntabwo yagombaga guheshwa umugisha n'undi keretse Melikisedeki kwari umwami w'i Salemu kuko Aburahamu nawe yari nk'umwami yari afite umutwe w'ingabo 318 batorejwe iwe nuvuga ngo Aburahamu ntabwo ari ni nabyo njye mbwira abantu bavuga ngo ni gute ujya gusengera afere ya miliyari 100 ukayijyana ku muntu waraye basoye mu nzu ya 20 shaka umuhanuzi uri muri andi mavuta dimansiyo z'amavuta ziratandukana nose hari umuntu umpamagara kuko njyewe namaze igihe kirekire nagize ubuntu bwo kugura imodoka kubera nta perimi ndahita nshaka umushoferi ajya yirwa inyama nkumva simbishaka ariko siko nanabuze amafaranga yabyo noneho umuntu akamuhamagara ndimo nca mu muhanda ndimo nambuka nkareba hirya ntarone ikibazo kimeze gute wabuze akazi ufite ihe nivo nkareba no hirya ubwo ndi kwambuka ni muri zebra crossing nkahita niruka uri muri zebra crossing ukabona agiye kugonga nkahita avuga ni mu butware mpabwa nk'intumwa mu izina rya Yesu aho uzongera kudepoza bazahita bakira dosiye kandi uzakira akazi nyuma y'icyumweru kamagara ngo karabonetse sinigeze njya mu cyumba ngo umusenge hari wigeze kumama ngari kufite amavuta uzi ko ngo abantu bari baransengeye ngo nazengurutse ibyumba byose ngo ariko ngo ukimara kunsengera iminsi itatu ngo byahise bikore namwani ntagari uko nasenze cyane nakoresha autority ndiho autority ndiho ntago njya uko nasenze autority ndiho kubera ko nayihawe mu byukuri rimwe na rimwe abantu bareke kuvogera amavuta y'abakozi b'Imana bareke no kumva yuko ndi umuhanuzi mushumba wanjye murenzeho njye mfite amavuta kubusenga cyane kubutitira cyane wirwa wivibura kuvibura kwawe ntago biguha autority irenze y'umushumba wawe rimwe na rimwe abantu bagiye bubaha ibintu none se wagize ngo kugira doctor eshanu so atarigeze kandi agera mu ishuri bikugira sewe ntago bikugira so waso kugira doctor eshanu so atarize ntibikugira so waso iyi message abantu bayumve neza kugira doctora so atarize ntibikugira so waso akomeza kuba so
kandi biriga komeza kuvuga ngo numwubaho uzagubwa neza numwumvira numwubaha ukamukunda ukamwumvira ukumva inama ze uzagira kure kandi atarize nyina rize nyina ariko niso yaranje inama zo zifate nyina uzifate uzigoronzo ruzijyane mu mashuri wize ariko uzifate hari umuntu ujya gutangira business tabwiye se nge ndi yaranje nkabimubwira naho namubwira nk'urwenye so mu byukuri turebe bibiliya twinjire muri bibiliya dukora ibyo bibiliya ivuga bibiliya irihagije bibiliya iruzuye nta mpamvu yo kugira ngo rero tuzanemo abantu bose bashyizeho udufilozofi twabo